abanzi bawe bazahora ku kiriyo cy'amarira, bazahora bababaye, bazategereza kumwara kwawe babona Imana iragutabaye, bazategereza ko Kigali yisohokamo babona Imana irakuzamuye, bazategereza ko ubukwe bupfa Imana ikore mariage, bazategereza ko umwanya uri umanuka babona Imana ikuzamura. Abanzi bawe bazahora ku kiriyo cy'amarira. Imana iguhereza umugisha. Abanzi bawe bazahora ku kiriyo cy'amarira. Ku cyumweru narababwiye ngo abarozi bari ubwoko bitatu. Burya umurozi wa mbere ni umuntu utishimira iterambere ryawe n'icyiza cyawe. Nubona umuntu atishimiye ibyiza wagezeho, burya jya umenya ko ari umurozi. Niba umuntu atishimira ibyiza byawe, burya nawe ni umurozi. Agaciro k'amavuta, tunga amavuta, ibindi byose Imana izabikora. Nibande bakeneye amavuta y'Umwuka Wera, Imana iguhereza amavuta. Amavuta gutambutsa abantu batagutambutsa, amavuta kwicaza abantu batakwicaza. Jubana n'Imana. Amavuta kwicaza aho so na nyoko batakwicaza. Amavuta kubakira urugo rwiza iwanyu nta muntu wagubatse. Amavuta gutuza muri Kigali ntawe iwanyu watuye. Amavuta aguhesha amahoro mu gihe cyo kwirabura. Amavuta penolesa, tunga amavuta y'Umwuka Wera. Amavuta abantu bose bakwirengagiza, ntugatakaza Imana. Abantu bakuvaho bakagenda, ariko iyo ubana n'Imana baragenda, Imana ikakuzanira bafite umumaro kuruta babandi bagiye. Jubana n'Imana. Uyu mugoroba hari ibintu nshaka ko dusengera. Cyambere, Imana igukureho igisuzuguriro. Cyakabiri, Imana igukureho umwuka w'ubukene. Mubwire ngo ubukene nta konta rufitanye nabwo. Dayimoni y'ubukene igende ive mu bana bawe, ive ku mugabo wawe, ive kuri mama wawe, ive kuri papa wawe, ive ku buzabyara. Nta masezerano ufitanye. Mbere ko nangira kubwiriza, reba umuntu mu maso, murebe, nta kibazo, murebe, mwitegereze. Mubwire ngo ukusa ntabwo ari yo sura yawe y'ukuri. Ukusa ntabwo ari yo sura yawe y'ukuri. Bimubwire. Mubwire ngo Imana niguhereza amafaranga nibwo uzamenyekana, nibwo isura yawe izagaragara. Imana niguhereza amafaranga, isura yawe ya nyayo nibwo abantu bazayibona. Uragaragara nk'usuzuguritse, Imana nihinduye amateka, wowe wa nyayo uzagira gute? Uzagaragara. Imana iguhereza umugisha. Hari igihe unyura mu mateka mabi, abantu bose amateka mabi unyuzemo bakayateramo komantere. Mbwira uwo muntu muri Kongo kuba uri icyapa uyu munsi, hari igitondo uzahinduka itangazo ry'umuntu Imana yagiriye neza. Uyu munsi ushobora kuba uri icyapa gisomwa na buri muntu wese akakuvuga amagambo ashaka, ariko hari igitondo uzanyura ku masitati y'abantu batangaza intsinzi y'Imana ku buzima bwawe. Uyu munsi uragaragara nk'usuzuguritse, ariko ejo hawe hazaza uzaba umuntu udasanzwe, kigaragaza ko uzagera kure. Mubwire ngo nuko naho wavuye hatari horoshe. Aho wavuye ni hari horoshe, bikubera ikimenyetso ko naho uzagera hatoroshe. Abavuye kure tumenyane, duhereze Imana icyubahiro. Beria saigariya. Dushingiye ku mateka. Abagabo bari hano, nta muntu ushobora kujya kurambagiriza umukobwa mu kabari. Ntibikunda. Ujya mu kabari uvuga ngo ugiye gukurayo umugore. Wapi? Uravuga uti uyu mugore wo mu kabari sinzamushobora. Ariko Yesu yagukunze atitaye aho uvuka, agukunda atitaye ku nzoga zawe,
agukunda atitaye ko wagiye mu bapfumu, agukunda atitaye muri famiye yiwanyu. Duhereze Yesu icyubahiro wadukunze urukundo rutarondoreka. Mayama gira umuntu muri Kongo, niba ufite Yesu ntongere kugira ubwoba. Niba ufite Yesu ntongere kugira ubwoba. Amadeni nagutera ubwoba, umurozi nagutera ubwoba, abakugambanira ntibagutera ubwoba. Niba ufite Yesu uzababanaho, uzabaho batabishaka ubeho, uzatera imbere batabishaka utera imbere. Hereza Yesu icyubahiro we. Mana yanje we, habwa icyubahiro. Duhereze Yesu icyubahiro. Yesu we, I salute you. Ndagushimiye. Uri Imana itumva amagambo, uri Imana itumva amabwire. Hashimwe Imana itumva amabwire, hashimwe Imana itumva uko bakuvuga. Duhereze Imana icyubahiro. Wahereza uwo muri kiganza ukamubwira ngo hari ibintu Imana yankoreye. Mubwire hari ibintu Imana yakoze. Papa Mushumba Mike, hari ibyo Imana yakoze. Madamu, hari ibyo Imana yakoze. Habe Imana yagiriye neza, tuyihe icyubahiro. Haleluya! Twongerera Imana amaboko azamurwe. I salute you Jesus. Imana ntiyumva amabwire, Imana ntiba mu nama z'abakwanga. Imana yacu irihagije. Nahoze nsoma ijambo ukuntu Yakobo ngo yariganyije umugisha wa Yesu. Imana iramwihorera. Gitondo kimwe ariko araba akunda umukobwa mukorera imyaka 7, yakunze Rasheli. Mu gitondo Labani ntiyamushingira Rasheli, amushingira Leya, nawe arariganwa. Nahasanze ijambo ryiza, umuntu wese ugusunikira mu kibazo Imana iramubitse, nawe hari igitondo azakijyamo. Umuntu wese ukuvuga nawe uyu munsi mureke. Hari ikintu kimwe nshimira Imana, nuko Imana itaba mu nteko z'abatwanga. Nta muntu uzagutega ajya kuguteranya n'Imana. Reba uwo muntu mu maso umubwire ngo niba nta kibazo ufitanye n'Imana, ziriya ntambara uzazisohokamo udasebye. Niba nta kibazo ufitanye n'Imana, ziriya ntambara uzazisohokamo udasebye. Niba nta kibazo ufitanye n'Imana, ubwo bugwayi uzabukira umurozi acanganyikirwe. Upfa kuba nta kibazo ufitanye n'iki. Hari igihe Imana ikureka. Yabwiye Yesa, muri Yesa aravuga ngo mbaye nkuretse akanya gato, ngo ariko nzakugarukaho ngufitiye imbabazi nyinshi. Abari kwikomanga mu gituza bavuga ngo baragufite ngo ugiye kumwara, ndagira nkubwire ngo imigambi yabo ntabwo izahaba. Abiringiye Uwiteka tumeze nk'umusozi Siyoni, ngo utabashika kugira gute. Reba umuntu mu maso umubwire ngo burya uri umusozi humura. Abiringiye Uwiteka tumeze nk'umusozi. Umusozi ntiwawunyeganyeza, umusozi ntiwawimura. Twebwe turi umusozi. Abiringiye Uwiteka tumeze nk'umusozi. Maya sherema. Ndumva uyu mugoroba tugiye gusenga, kandi Imana igiye guhindura amateka. Ese urababaye? Senga. Ese ufite amadeni? Senga. Ese wabuze urubyaro? Senga. Ese baguhasoye bagwaye piriyave? Senga. Ese uragwaye? Senga. Senga ni umuryango uduhuza n'Imana. Igihe cyose ubona unaniwe, amafaranga akananirwa, hari ahantu tugera amafaranga akananirwa rafiki yangu. Hari naho tugera inshuti zikananirwa, ariko iyo dusenga ibintu byose birashoboka. Va muri telefone wowe cyangwa ujye hanze icyatinga. Turi hano, turi mu nzu. Gira umuntu muri Kongo, senga. Senga ntabwo uzaseba, senga ntabwo uzandagara. Senga, komeza usenge. Gusenga n'urufunguzo rufungura imiryango. Ntabwo tubayo kubera ko abantu badukunze, oya.
tubayeho kubera ko Imana yabyemeye. Ntihazagira umuntu n'umwe ugutera ubwoba akubwire ngo ndakuretse uzaseba. Mubwire ngo naho ngeze n'Imana yabigizemo uruhare, si ukubera umuntu. Ndakwibutsa ko ubuzima ubayemo n'Imana yonyine. Ndashimira Imana duhura n'intambara ariko Imana ikaduhisha, ikadutwikira. Ubu hari abantu bari hano Imana yatwikiriye, iramutse ibatwikuriye nta n'uwakongera kubasuhuza. Bwira uwo muntu muri Kongo Imana ikomeze igutwikire, kuko igutwikuriye nta n'uwazongera kukuramutsa. Ashimwe Imana ikidutwikiriye. Imana igutwikirira muri baze abantu bakagira ngo ufite amafaranga kandi uri umutindi. Imana iragutwikirira mu mubyibuho abantu bakagira ngo igifiriti n'inyama kandi n'ukuri no kucinshuro byagucanze wabuze no guhikira. Barisoma muri Kongo ntabwo Imana yaguhishe. Abantu Imana yahishe tuyihe icyubahiro. Hari abantu Imana yahishe rata, twongere tuyiramburire amaboko. Turagushimiye Imana ko waduhishe, waraduhishe. Haleluya. Ariko n'ubu uyu mugoroba tugiye gusenga. Imana iraguhisha, kaguhigishyira muri gikotori ya moviti, bakagira ngo wisiga amavuta y'amafaransa kandi ari igikotori. Kababwira, nshaka kubabwira gato ku mbaraga zo gusenga. Murebe mu maso mubwire ngo nubona inzira zose zifunze uzapfuka musenga. Haleluya. Ntabwo turi hano turi gukora ubusa, oya. Turi hano kuko tuzi agaciro ko gusenga. Ntabwo wasa muri iyi mvura utazi inyungu zo gusenga. Abandi bararyamye, abandi batembereye, ni muri weekend, abandi basohokanye n'imiryango yabo. Ntiwaza hano utazi inyungu zo gusenga. Gusenga birarema, gusenga birabohora, gusenga bikingura ijuru. Gusenga, ubu hari abantu bari hano muri uyu mujyi wa Kigali babayeho kubera imibare y'Imana. Nta kazi, nta mashuri, ariko urarya ifiriti ugakaranga n'ugukondesha adakaranga. Ubayeho kubera imbabazi z'Imana. Ndashimira Imana ko idukunda ititaye aho tuvuka. Ndashimira Imana ko idukunda ititaye ku mateka yacu yahahise. Imbaraga zo gusenga. Murebe mubwire ngo ndabona ugiye gutabagwa n'amasengesho. Amasengesho hagiye kugutabara. Nubona umuntu wasenze ari kunyura mu bihe byuzuye umubabaro, uzirinde kumuteraho komanteri, kuko ushobora kuvuga ngo urapfuye uzapfa naho ugeze mu gitondo akaba arimo aragukoresha. Gira umuntu muri Kongo jya ubana n'Imana gusa, ubane nayo ukiranuka. Jya ubana n'Imana ukiranuka, jya ubana n'Imana wuzuye umwuka wera. Agaciro k'amavuta, tunga amavuta ibindi byose Imana izabikora. Ni bande bakeneye amavuta y'umwuka wera, Imana iguhereza amavuta. Amavuta gutambutsa abantu batagutambutsa, amavuta kwicaza abantu batakwicaza. Nagiye Uganda ndagusengera umugabo ukomeye cyane w'umusirikare. Amavuta, tugenda imodoka z'abasirikari zidukurikiye. Mwafanda agapfukama imbere yanjye ati mukozi w'Imana, gira icyo Uwiteka arimo aravugana nawe. Gira umuntu muri kumwe ngo jya ubana n'Imana, jya ubana n'Imana. Amavuta kwicaza aho so na nyoko batakwicaza. Amavuta kubakira urugo rwiza iwanyu nta muntu wagubatse. Amavuta gutuza muri Kigali ntawe iwanyu watuye. Amavuta aguhesha amahoro mu gihe cyo kwirabura. Amavuta penolesa, tunga amavuta y'umwuka wera. Amavuta abantu bose bakwirengagiza, ntugatakaze Imana. Abantu bakuvaho bakagenda, ariko iyo ubana n'Imana baragenda, Imana ikakuzanira bafite umumaro kuruta abandi bagiye. Jya ubana n'Imana. Wowe uraseka ngo ufite inshuti, oya. Inshuti zigukunda uyu munsi zigukunda kubera ko hari icyo ufite.
munsi wageze mu kibazo nibwo uzamenya indyarya mu bantu. Ubu hari abantu batuvuyeho bahora bahengereza bavuga bati ntabwo araseba, ntabwo aramwara, ntabwo biramucanga, ntabwo rurasenyuka, ntabwo abana be barandagara. Oya, itubereye maso, ntabwo ijyama, ntabwo isinzira, ntabwo isemera ko abanzi bacu babona amarira yacu. Hereza muri kiganza ubwire ngo abanzi bawe bazahora ku kiriyo cy'amarira, bazahora bababaye, bazategereza kumwara kwawe babona Imana iragutabaye, bazategereza ko Kigali uyisohokamo babona Imana irakuzamuye, bazategereza ko ubukwe bupfa Imana ikore mariage, bazategereza ko umwanya uri umanuka babona Imana ikuzamura. Abanzi bawe bazahora ku kiriyo cy'amarira. Imana iguhereza umugisha. Abanzi bawe bazahora ku kiriyo cy'amarira. Ku cyumweru narababwiye ngo abarozi bari ubwoko bitatu. Burya umurozi wa mbere ni umuntu utishimira iterambere ryawe n'icyiza cyawe. Nubona umuntu atishimiye ibyiza wagezeho, burya jya umenya ko ari umurozi. Niba umuntu atishimira ibyiza byawe, burya nawe ni umurozi. Hari abantu tubana nabo batifuza iterambere ryacu. Gira umuntu muri Kongo, kuva ngifite Imana ndacyakomeye. Ese uracyafite Imana? Wikwiheba, Imana ishobora byose. Yobu yaravuze ngo nzi ko ishobora byose, kandi nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Wabwirwa n'iki kuri mu mugambi w'Imana? Icyambere no kusimbuka impfu nyinshi. Barizo umuntu hari ubwo wasimbutse gwaje, niko hari urupfu wasimbutse gwaje, hari impanuka Imana yagusimbukije, hari malariya wagwaye igahitana abandi Imana ikayikurinda, wabyariye kwa muganga abandi barabuze urubyaro, Imana igusimbutse impfu nyinshi uri mu mugambi wawe. Kaduhereza Imana icyubahiro kubera umugambi wawe. Iyo uri mu mugambi w'Imana, Imana igusimbutse impfu. Umuturanyi wawe wapfuye, utagira ngo urupfu iwawe ntabwo rwagombaga kuhagira. Oya, rwaraje rusanga hari ijambo rivuga kuri wowe ngo baho, ugira gute? Ubaha. Cya kabiri kizakwereka kuri mu mugambi w'Imana, ugira intambara nyinshi ariko Imana ikazikugwanira. Niba ufite intambara nyinshi, menya ngo uri mu mugambi w'Imana. Kandi kizakwereka kuzakomera ukagera kure, ni intambara uri kunyuramo zikurusha imbaraga. Muri ribyo yaravuze ngo turi abasirikari ba Yesu ngo bogejwe mu maraso. Nta musirikari n'umwe bambika teni atabanje kunyura ku ikosi. Mbwira uwo muntu muri Kongo, ihanganira ikosi ry'Imana. Nurisohoka muzarivanamo amapeti, abantu bazakubaha. Nusohoka muri icyo kibazo, abantu bazakubaza urugendo wagiye uko rwari rumeze. Nusohoka muri izo ntambara, abantu nibwo bazayoboka Imana usenga. Imana ntishobora kugutabara. Kandi hari ikintu kinangaza, iyi Imana igiye kugutabara igasagaho fondasiyo, irabanza ikayiritura, igatangira ibyo bitazagira umuntu n'umwe ubyitira. Iyo ugihanze amaso abantu, Imana ibikuretse. Imana irashaka kuzagukorera igitangaza kitazatuma umuntu n'umwe avuga ngo ni igihe wabigize mu ruhe. Ubu hari abantu bari hano bagwaye, mwagiye kwa muganga indwara zirabura, urakena baguha piriyave. Muri famiye bafite amafaranga, wabahamagara bati natwe turafite ibibazo. Nta kintu Imana yabikoreye, iri kugira ngo nigukura muri icyo kibazo. Utazigera nari muvuga ngo ni umuntu wafashije, uzavuge ngo nabonye amaboko y'Imana. Cya gatatu kigaragaza umuntu uri mu mugambi w'Imana, iyo ugeze aho wavuganye n'Imana ku munota wa nyuma, nibwo ibigeragezo biba byinshi kurusha ibyo watangiranye. Kimwe saa sita, ikindi saa munane, ikindi saa 12. Igeragezo bikakubana byinshi, Satani akagucanga. Reka nkubwire ikintu nabonye, igihe cyose uzavamo umuntu w'agaciro ukomeye ukagirira abandi umumaro, Imana ikunyuza mu buzima bushaririye, ikagutoza kugira ngo nikugirira neza, uzibuka bababaye ko nabo mwari kumwe mu rugendo. Uzi impamvu waje uri kunyagirwa? Ni ukugira ngo Imana niguhereze imodokari, ntuzanyure ku muntu
ariko ugenda imvura imunyagira uzamubwire ngo ngwino nguhereze lift. Hanyuma ahereza uwo muntu ikiganza ubwire ngo reka dukundane twemerane kugira ngo Imana izatugirire neza. Nusanga bavuga mwene so nabi uzamuvuganire, kuko wowe nuhava bazakuvuga kurusha uko bamuvuga. Mwemerane, mufatane amaboko, mushigikirane, Imana izatugirira neza. Haleluya. Gira umuntu muri Kongo, buriya butayu buzarangira urebe. Buriya butayu buzarangira. Ubwo bukene ureba imbere yawe buzarangira. Ayo marira urarurira ukabona ejo hawe hazaza ni habi azarangira. Iminsi yose ntabwo ihora ari samudi, ntabwo ihora ari ibirori. Iminsi yose ntihora ari samudi. Bariya nibo bagezweho, nawe ejo mu gitondo niwe utahiwe. Iyo tugiye kwa muganga bahera kurembye. Bariya batabawe mbere yawe nibo bari barembye, ihangane reka bakwiyemereho, nawe niwe utahiwe, samudi yawe iraje. Yigiye kwa muganga mwese mutonda umurongo, kandi babahereza nimero buri muntu wese bitewe n'isaha yaziyo. Ariko umuntu uri muri ambulance ntabwo ashobora gutonda umurongo, bamugutambutsaho ntabwo ujurira kubera iki ararembye. Gira umuntu muri Kongo bari abatabawe imbere yawe, reka bakwiyemereho, hari igitondo Imana igiye kukwibukana. Nuko bari barembye, kandi Imana yatinze kugutabara, yabonye kwihangana ukigiye ukomeje, ariko ibyizakora bizatangaza amahanga. Wari uzi ko hari igihe uhagarara mu kibazo ugasenga Imana ukagira ngo ntabwo ibaho. Abantu bakakubwira batariko gusenga, kuvugana nayo, iyo Mana yawe iri, iyo Mana itagukura mu bukode, iyo Mana ituma bahora baguhapiriye ave, iyo Mana ituma udaheka, iyo Mana ituma uhinga ukarumbya, iyo Mana ituma ucuruza ntuzamuke. Ayo mashuri wize usenga Imana ikubwira ngo izaguha akazi, byagenze gute? Ukamera nka Mose. Mose Abisirayeli baramubajije ngo iyo Mana uvuganiye nayo ngo ku musozi, bati iravuga sati, iravuga ivuganiye na ese mu bihu, bati tuzamuke tujye kuyumva. Ngo bageze mu nzira hagati baravuga batoya, niba ari kuri ivuga genda ujye utuvuganira uzuduhereza amakuru. Ngira umuntu muri Kongo siko bizahora. Imana igiye kuva mu gwihisho igaragaze ko ariyo yavuganye nawe. Ntabwo ariko bizahora, ntabwo ariko bizahora. Humura, Imana igiye kugaragarana nawe. Ese urabyizeye ngo dusenge? Ese wizeye Imana? Abiringiye Uwiteka. Tumeze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyega. Iravuga ngo niyo twanyura mu gikombe cyitwa Baka ngo tuzagihindura amasoko. Delori yaziki Mana irambwiye ngo nkubaze ngo nukubera kucogoye, nukubera kucogoye, nukubera kucogoye. Kwiyakoze biriya ibya kabiri nabyo kwizabikora. Nukubera kucogoye, nukubera iki wihebye, nukubera kuvuga ikinuru mudafite umurengezi, nukubera iki muroza guteye ubwoba, nukubera iki mama, my sister, nukubera iki wihebye. Bwira uwo muntu muri Kongo iyo akoze biriya izakora n'ibindi.